reka amazi y'ubugingo atembe muri njye, anyure mu mutima wanjye no mu bugingo bwanjye. Reka umucyo wawe uhore umurikira iteka, unkize kandi unyuze rwose. Reka umwuka wera aza afite imbaraga nk'umuseke utambika mu cyo mu kirere cya mu gitondo. Reka urukundo rwawe rube icyo abantu bambonamo mu maso yawe, mu maso yawe. Vugana nanjye buhoro buhoro, uyobora inzira yanjye n'umucyo wo mu ijuru. Reka ayo mazi yuzure asesekare, reka imbabazi zawe zitembera nta nkomyi. Reka umwuka afate ubuyobozi bwose, ni wowe ushoboza kuba umuntu wuzuye kandi ufite amahoro. Reka urwo ruzi runyeze rungere mushya, nk'imirima yongera kuba icyatsi mu gihe cy'itumba kirangiye. Reka ubuntu bwawe bugaragare neza no hagati muri byose no mu mibereho yanjye yose. Vugana nanjye mu ijwi rituje kandi ririmo urukundo. Unjyana w'umucyo wawe werekana inzira. Reka amazi y'ubugingo asesekare cyane, reka imbabazi zawe zitembera ku buntu. Reka umwuka wera abe ari we unyobora, ni wowe unyuzuza kandi ukampa amahoro yuzuye. Wakoze kudukunda, wowe ukunda indirimbo zisobanuye kuri Pacifique Gospel. Reka mbibutse neza yuko izo ari indirimbo zisobanuye tuba tubagezaho zo kuramya no guhimbaza Imana tuba twatoranije. Nibagiwe gukora subscribe ndetse na share kugira ngo udukunde ushyigikire channel yacu kugira ngo ibashe kwamamara. Rero muri aka kanya munyemerere iyi ndirimbo tugiye kwisubizamo tutayivugiramo kugira ngo ahantu uri ukomeze kugubwa neza, niba igufashe kuruhuka ndetse igufashe no kumva usubijwemo imbaraga mu bugingo. Let the living waters flow. Reka amazi y'ubugingo atembe muri njyewe. Let the living waters flow, fill my heart and through my soul. Let your light forever glow. Make me whole, make me whole. Let the Holy Spirit rise like the dawn in morning skies. Let your love be my disguise. In your eyes, whisper to me in the night. Guide my path with heaven's light. Let the waters overflow. Let your mercy freely flow. Let the Spirit take control. You're the one who makes me whole.
wash me clean, like the fields touched by spring's green. Let your grace be clearly seen. In between,